Yaratwimanye. Yeah. Uwo Yesu y'inshuro ibihumbi n'ibihumbi. Yo. Ni nk'iyo ndirimbo ya Kenny Sol wumvishe ukavuga Bro. cyazi indirimbo. Bro, haje gushya. Haje gushya. Haje gushya ya. Irateguye. Bro, irimo ubuhanga bwinshi, ni Bwinshi umuhanga cyane. uriya mujene, man. Jojo Breezy mu bishanga kuri cyane amufana se gutakuza man. Hari abafana nyine baba bazagara ye. Kansobanurira izina ryanjye, urusaku rwitiriwe hanze yeda umwami wa Gaza, mbakanga icyitwa urusaku cyo cyuzuye impande. Muri jane nakushutse imyate. Let's None go. n'abanzi badutega mine. Agira imyuka man, agira imyuka, azi kubyina bro, arakumixingira akanakubyinira. Akanaririmba. Man, imagine Kasuku ni vibe bro, ni umuntu uri vibe kabisa. Kasuku ni utamukunda se? Urabisabwa. Hey, Kasuku bro ni umuntu wa danger kabisa, arabi Nko mu ba artist, sibyo, b'abaraperi, ni wowe ubona ukavuga ngo uwangira nk'uyu muniga gusa, uw'amahiti afite nk'iminota ingahe gusa? Ku isi hose se cyangwa mu Aha, mu Rwanda? Rwanda. Ish Kevin. Ish Kevin. Trapish boy bro. Trapish Baguhaye boy. hiti y'iminota wabica. Trapish boy man, njye bibaye byashoboka nkaba nka Ish ho gatoya bro, nk'ijoro rimwe muri show. Wabamara. Eh.